Turabasuhuje tunabaha ikaze hano ku isoko ry'ibibanza n'amazu ariko biciriritse kandi bicukumbuye. Reka tubazaniye ikibanza kinini gifite 23 kuri 30, urumva ko ari ubuso bugari, ni ikibanza giherereye i Bumbogo, gishaka amafaranga make cyane ashoboka, ya mafaranga yoroheye buri muntu wese. Ku giciro rwose kiri available ku bantu batandukanye, ni igiciro kiboneye. Ni miliyoni 3 na 700, urumva ko ari ikibanza gihendutse cyane, giherereye hano i Bumbogo. Tubabwira ko ntabwo gikora ku muhanda neza, ariko uvuye ku muhanda ni muri metero 30, metero 30 ku muhanda principal, naho umuhanda wa karitsiye wo dore nguyu nk'uko muri kubibona hariya harunze amatafari kuri ariya mazu ni ku muhanda, ni muri metero 15, ni hafi, ni hagati na hagati y'imihanda igera kuri ibiri. Ni ahantu rero hateretse nk'uko mubibona, si mu miturire haracyari mu buhinzi, ariko muri système bagenda bashyira ahantu bahashyira mu miturire. Hariya hateye iriya poto muri kubona ni imiturire, ariko hano byegeranyeho haracyari ubuhinzi, ni ukuvuga ngo iki cyangombwa ni ugukuraho, ntabwo ari icyangombwa cyihariye, ni icyangombwa kizamuka kikagenda kigakora mu miturire. Mbese ni uko aba ari UPI ngari iriho ubutaka, ubuso bugari bugenda bugafata no mu buhinzi. Ngira ngo muri kubyumva neza ku bantu babisobanukiwe, ni ibintu byumvikana ku muntu ariko ubisobanukiwe. Bishatse kuvuga ngo ko aka ngaka ni akamari bitewe n'uko katari mu miturire, gahise gahinduka akamari kuko karahendutse. Burya ikintu kigura uko kiri, kigura uko kiri, ariko twe tugerageza gukora icyitwa ubucukumbuzi, tugashaka ibihendutse kurusha ibindi. Tuba dufite imari zihendutse, ariko izo tubasha gushyira kuri iyi YouTube ni imari ziba zihendutse kuruta izindi. Icyerekezo cyaho rero dore ngicyo, murabona ko hakurya ari mu makadasiteri, ni mu makadasiteri rwose, hariya ku muhanda ni mu makadasiteri, urabona ko bari kuhazamura inyubako z'amakadasiteri, muri kubibona kuri videwo, imbere gato ni mu nyubako z'amakadasiteri. Iyo urebye aha hantu ubona hatuwe cyane ku rwego rwo hejuru, kuko ni hamwe mu hantu heza kandi hatuje hafite umutekano. Iki kibanza rero nticyakabaye kigucika kuko kirahendutse cyane, kikaba gifite metero 30 kuri 23 ku mafaranga miliyoni 3 na 700. 3 na 700 urabasha kuza utsindire uyu mutungo nk'uko muwubonye. Reka turebe ko twabageza ku muhanda ngo murebe icyerekezo nacyo cyaho, mubashe kwihitiramo. Murabona ko imbere yaho gatoya ku muhanda hari kugenda hazamurwa ubwoko butandukanye bw'amakadasiteri, yego tubabwira ko ari hamwe mu hantu hagenda haboneka imari za makeya, mu murenge wa Bumbogo, ukaza tukagukorera deal ikarangira nta kintu kiyiciyemo. Dore ngaha ku muhanda nk'uko mubibona, murabona ko ari ahantu hubatse kandi akaba ari n'ahantu nk'uko nakomeje kubibabwira hahendutse. Nitujya mureba videwo rero, mujye mugerageza kuyisoza kuko. Iyo udashoje videwo hari ibintu utamenya biri imbere. Nk'aya makuru mba nyaguhaye cyangwa mba mbikweretse nyuma haciyeho iminota runaka. Rero ibintu byose ntabwo twabivugira rimwe mu mavidewo. Ubwo rero bitekerezeho uduhamagare tuguhe izi mari nk'uko uzibonye. Murakoze kandi turabashimiye, mugire ibihe byiza.